Dusubiza amaso inyuma tukareba amakuru yavuzwe cyane kurusha ayandi muri icyo cyumweru muri gahunda twise The Roundtable, aho tureba ayo makuru tukayasesengura kugira ngo tumenye ngo ese aya makuru adusigiye iki, aya makuru atubwira iki, tuyakuremo iki, cyangwa se twinjiyemo cyane muri aya makuru ubundi avuze iki mu makuru yavuzwe cyane. Ntago twaza kubura kugaruka ku rupfu rw'umuyobozi mukuru w'umutwe w'iterabwoba wa FDLR Mudacumura. Ntago twaza kubura nanone kuvuga ku nama yahuje igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda mu kureba uburyo ikibazo cyaba gihari gishobora kuba cyakemurwa, ndetse nta nubwo tuza no kubura gusubiza amaso inyuma ngo turebe ku mutekano wo mu muhanda, nubwo tujya tugira umwanya bwite cyangwa se umwanya wihariye wo kuvuga kuri uyu mutekano wo mu muhanda. Ariko uyu munsi turaza kureba kuko na cyane ko imibare y'abafatwa batwaye basinze nayo yamaze kwiyongera. Turi kumwe n'abatumirwa bacu, turi kumwe na Kagabo Jacques, ni umusesenguzi ariko akaba ari n'umuntu unakurikirana n'ibijyanye na politiki. Kagabo, tuguhaye ikaze cyane. Urakoze. Turi kumwe kandi n'undi mutumirwa dufashije kugira ngo kubera ko undi mutumirwa nawe yagize imbogamizi, yahuye n'ikibazo cy'undi wa mutekano wo mu muhanda nawe yahuye nawo. Bazire, ntwaye ikaze. Ndabyishimiye n'impamvu. Ya Kagabo, turagushimiye cyane kuko witabiriye ubutumire kandi ukaba wanabibashije kuhagerera igihe. Reka dutangirire kuri hari hashtag, ibyo ari byose abanyarwanda bamaze kumenya ikintu bita hashtag, ruriya rwego ruba rwubakitse nk'uku ngo kuri Twitter. Hari hashtag yakozwe yitwa ngo The Spoon Commander, cyangwa se umugaba ukiko. Ya ibyo ngibyo byaturutse ahanini ku iyicwa ry'umuyobozi wa FDLR, umutwe w'iterabwoba, umutwe uteza ibibazo by'umutekano muke yaba ku ruhande rw'u Rwanda ariko no mu gihugu cya Congo, kuko ni naho n'uwo mutwe ufite ibirindiro, banamusanze no kuri headquarters cyangwa se ku biro bikuru byabo. Iki kintu wacyakiriye ute nk'umusesenguzi, nk'umuntu unakurikirana ibya politiki? Cya mbere ni FDLR imaze imyaka 25 muri Congo, mu mashyamba ya Congo. Uyu munsi rero kuba umugaba mukuru wabo cyangwa se n'umuyobozi wabo yishwe ni ikimenyetso kigaragaza ko FDLR yarangiye. FDLR yasa nk'aho yarangiye, n'ubundi nayari ihari, mu by'ukuri na FDLR yari ihari. Ariko kuba uyu munsi tuvuga ko Mudacumura yishwe akicwa n'ingabo za Congo, nyuma yo gufata bariya babazeyi, nyuma yo gufata n'abariya bandi bose, biragaragara ko ubu ngubu FDLR hari bose umuntu yavuga ngo bari mu myanya bitwaga ko bari mbere yari umuvugizi mukuru wabo, undi yari ushinzwe iperereza, bafashe umuyobozi wabo, bafashe abandi abo bakoranaga abandi bose barabafashe. Urabona ko FDLR ntabwo igihari, n'ubundi yari ihari, ariko ni intsinzi ku Rwanda. Nabigereranya nk'uko nk'umunyamerika kuri Osama Bin Laden. Kubona Osama baramwishe, natwe nubwo uyu nguyu we yakoze ibirenze bya Osama, ariko natwe ni intsinzi ku gihugu, ni intsinzi mu by'ukuri. Cyane ko uyu nguyu we yanagiye na nyuma y'uko bakoze jenoside, yes, banakomerezaho na cya cyiciro cya nyuma cyo kuyihakana. Noneho ari mu bayiteguye, ari mu bayishyize mu bikorwa, ari mu ngabo zasubiye inyuma zikajya zitera bya bitero by'interahamwe, ari mu bayobozi mbe, ari n'umucurabwenge wa jenoside, noneho akaba kuba yari n'umusirikare. Urabizi nyuma yaho General Rwarakabije agarukiye niwe ahise akaba muri FDLR. So gusigarayo rero yumva ufite kuri FDLR, Mudacumura yari inkingi ya mwamba. Inkingi ya mwamba ku buryo ubu ngubu twavuga ko erega n'ababazeye nabo bari inkingi, babazeye bari bakomeye buriya, kuba aribo bajyaga muri negotiation i Bugande bakajya guhura na RNC, bakajya guhura na leta ya Museveni, boherejwe na Mudacumura n'abo bandi, babazeye bari bakomeye. Ariko kuba tubafite ahangaha, tukaba dufite tubona uyu munsi Mudacumura yapfuye, twavuga ko noneho Congo aho yabereye ubu ngubu irimo irakora ibyo yari ikwiye gukora. Ni ibintu byo kwishimira, fete ni ibidashoboka Kongo twakabaye dufite icyo tuyiha. Iryo ni ijisho ry'umusesenguzi, ni ijisho ry'umunyamakuru. Iyi nkuru ya Mudacumura wishwe, kandi buri ifoto iravuga cyane no kurusha wenda
ntago navuga ngo kurusha igikorwa kuko kiriya gikorwa ni ikintu gikomeye cyane gere ngo Kagabo yaramaze kubivugaho avuga ati ni nkuko Osama bin Laden kuri America wavuga ngo iyo nkuru ngo Osama bin Laden yapfuye iri ya foto ubwayo uko imeze ariko nanone ni igikorwa mu ijisho ry'umunyamakuru bivuze iki mereye ku gikorwa ikintu cyabere nese mbona mu nkimenyire ya nkuru nese mbona ubuyobozi bushya bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo nese mbona Felix Tshisekedi mbona umuntu wafunguye politike yo kubana neza n'u Rwanda ubushake bwo kubana neza n'u Rwanda inshuro yagiye anabyivugira ubwe kandi atangira guhita bishyira mu bikorwa kuko n'ubuyobozi ubwabwo buhangayikijwe no kuba FDL rimaze iriya myaka yica abaturage babo bahinga igasarura nta muntu ugera mu gace iherereyemo ifata abagore ku ngufu ako gace itaragahawe ifite amaraso ku biganza yasize iby'abanyarwanda ni umutwe w'iterabwoba uyu mudacumura tuvuga ni umuntu washakishwaga n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha bwarwo ubwo turetse ubutabera bw'u Rwanda bwo kuko nibwo bwamushakaga mu buryo bw'ibanze iyo ni imikorere ubwayo ya Republika ya Demokarasi ya Kongo mu buyobozi bushya muri Felix Tshisekedi ikindi waruvuze ku ifoto ni ifoto igaragaza ko n'ubundi FDL ntahiri umugaba mukuru w'ikintu kitwa umutwe ukomeye wa gisirikare ndetse ufite n'ishami rya politike witerabwoba wabonye headquarters za general major arara ku ruta lieutenant general ukareba ubundi ushyizemo ngira ngo ari abantu bahoze berekana inzego z'ubuyobozi bwa gisirikare ukuntu umuntu ufite rya peta bakwiye kubaho n'agahinda kubona umuntu umeze kuriya anafite n'amashuri nk'ayo uriya yari byitwaga ko yari yarize none ukagereranya na mudacumura koloneli kera rwose mu cyangwa se ngira ngo sinibuke ipeti yari afite mu gihe yari ari mu mutwe urinda umukuru w'igihugu yagera majoro ukabona majoro nyine uwo muri 93 ari inyuma ya perezida w'icyo gihe ari perezida nyuma ya perezida w'icyo gihe ukuntu yabaga ari umuntu ubibona ko ukabona ko iyo majoro imukwiriye cyane ko ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi bw'icyo gihe byari uzicondico uwo muntu yari akomeye cyane naho warangiza ukamugereranya na general majoro urahantu utara ku rutara uri mu gihuru saa kumi za mu gitondo wari urimo kurya bicanye n'ikiyiko ukabona ko FDL ubwayo iraza kuba baringa wenda nkomeje kucyo warubajije mu kanya Kagabo hari ukuvuga ngo ese umuyobozi arapfuye abaramwungirije baheruka gufatwa ubundi uwo mutwe uracyarihe nabonye itangazo ry'uwitwa Byiringiro ugaragaza ko nawe niwe wabaye umuyobozi ariko se aravugira kuki urupfu rutunguranye wagira ngo yagize akisida yahuye ngo yishwe n'umwanzi ni ikigaragara ko icya mbere bano bantu barabeshya ababari inyuma ko ari abantu yego barabeshya ababari inyuma twagiye tunumva n'ubuhamya bwa bamwe mu bashoboye kugaruka bano bagiye bakirwa n'u Rwanda bagahabwa amasomo ababishatse bagakomeza mu ngabo ababishatse bagasubizwa mu buzima busanzwe ubuhamya bwabo bugaragaza yuko kugira ngo ubashe kurenga za bariyeri zose baba barashyizeho baziringere ngo arabivuze ako gace baba barihaye ntago biba byoroshye Kagabo nk'umusesenguzi turebe yego uyu wasaga nkaho yari ari ku mutwe n'ubundi w'umutwe w'iterabwoba niwe wari umutwe w'iterabwoba arapfuye uratekereza ko buriya ari we wagiye gusa yego hari nka liste y'abantu nka batanu bagaragaje bakiswe nk'abafande harimo Chief Scott we harimo ari nawe secretary we harimo hari abandi batanu byegera bye bitanu ni ukuvuga ngo ba colonel umutwe w'iterabwoba ega ntiwakwica umuyobozi mukuru ntiwamugeraho utabanje kugera ku umutwe w'iterabwoba umutwe wawa already wamaze gupfa wacitse kuri wa mutwe w'iterabwoba wa FDL ni no hari unafite n'amabanga n'icyerekezo cyaho uwo mutwe w'iterabwoba wakageze hasigaye Byiringiro niwe twavugaga ariwe watanze itangazo ry'uko yazize yabanje kuvuga ko yazize urupfu rutunguranye arangije ati rwaturutse ku mwanzi ubwo ngira ngo umwanzi niwe wamuteye accident kuko urupfu rutunguranye ubundi tuzi ko ari accident so FDL kuvuga ko gifite umurongo
kandi na Kongo iri hariya ndangumvishe ko uriya musore warashe mudacumura yazamuwe amapeti banamusimbukishije ukuvuga ko Kongo ifite ubushake bwo kurangiza FDL kandi Tshisekedi ahebere perezida ukuvuga ibintu byari byarapfuye ku bwa Kabila ariko babyita naho Tshisekedi abere perezida urabona ko warashaka kurangira FDL mu bintu njyango ya promise sinze u Rwanda nabanyekongo bayo buri abanyekongo bababazwa na FDL cyane nubwo natwe kubiri hari ari ikibazo gikomeye ariko abanyekongo bishize mu Rwanda babona FDL bakayibonamo mu Rwanda nyirango kora abanyarwanda so baraho ngaho bumva ko u Rwanda rwose ari ikibazo kubera FDL so rero kuba Tshisekedi uyu munsi navuga ko ari materi namwe nziza kuva habereye president FDL iyo yarangiye mu byukuri asigaje kurangiza babe ni wabo bakorana ba boss yego ubwo wenda mwarimukomoje kuri byiringiro ariko ubwo ibyo byose nawe niba abona yuko ushinzwe iperereza umuvugizi wabo umuyobozi wabo ababuri bamwungirije bari bamuri ruhande niba bagiye ndatekereza ko nawe hari ntago atuje ariko biraza byongera no kurupfu wenda surupfu rw'intambara nka gutya rwari umuyobozi w'ibikorwa bya politike mu Rwanda shyaka ofiriye mu gihugu cy'Ubudage niho umuyobozi wa FDL ubundi muri rusange mu byukuri uwo kuba nawe yarapfuye ubonye byari byarahise bishegesha ubundi politike ya FDL ubwayo ku buryo imbaraga zari zisigaye muri mudacumura kuko rero nawe agiye njye ku bwanjye simbona wa FDL isigaye urakoze cyane FDL isigaye kuri Twitter no kuri Facebook bariya ariko sintekereza reka nanone tunashyire no mu bwenge turebe niba headquarter cyangwa se ibiro bikuru oya tubanze turebere n'imyubakire yabyo nakazu kakagondano kibyatsi kari mu rutara ese ruriya rutara ni urwo rukoresherezwamo Twitter cyangwa Twitter nubundi ni nababeshya wenda baniyicariye no rero FDL ukuntu imeze nabantu nubundi samabandi ngo namabandi si nabantu badafite aho bajyuretse kuba mu ishyamba gusa so FDL rero imeze gutyo abayikoresha cyangwa se ababatera courage nabantu bari mu Bubiligi no mu Faransa naye hose babashuka yuko ebana uje ubibona rukoko miyo yandika akababwira ati jewe nanjye nzaza mwebwe mwe mugenda nanjye nzaza sinzi rukoko mako yongera kuvuga ko azakurikira FDL kandi tagiye buriya aho ngaho n'ikintu kandi mu byukuri bicariye hariya bari mu tubari twamatonge bandika yuko bagiye gukora iki bagiye kubasanga hariya iyo ni FDL isigaye ni bariya ni kuri Twitter ni kuri social media ariko bibi iyo duhereye ku buhamya bw'abantu bava muri FDL bakaza ubuhamya rwose turabubona ngira ngo hari umunsi umwe jewe hari umunsi umwe nigeze kwakira hano mu kiganiro aba bamwe mu bari bavuye mu tobo bagaragaza ubuhamya bwabo bicuza abwira ati twabayeho tuzi ko FDL ari umutwe ukomeye twe tukawubamo ariko twumva ari ikintu gitangaza kubera ko twumva amaradiyo yaba yangaye kuri za YouTube yaba n'amaradiyo mpuzamahanga bakunze kubahaho ijambo twumva turi abantu bakomeye ariko mu by'ukuri ntitwari bo hari abantu birirwa baturishisha hari ayo mahanga bicaye batanazi nuko n'igiti kitarabashwaratura twe tuba amashyamba baraturasa turya ibyo twambuye abanyeko none se ubwo reka wenda tunarebye n'icyo ngicyo bazire uyu munsi mudacumura arafite imyaka ingahe uno murebye arashaje ntago ari wowe wawundi unajya n'ubundi no kurwana n'abaturage mu mirima yabo ngo babigizeyo barasane nabo bajye gusarura ya myaka mudacumura we ari kuri ya headquarter muri kakagondana mudacumura we nabagenzi be ICC yabashakaga Amerika yabashakaga kuko nibyihebe kongira bashaka n'igihe warimo kirabashaka Rwanda rurabashaka basi bakoze genocide nababyiringiro bari abasigaye bandika ngo rutunguranye abo bose isi yose yabashakaga ni ukuvuga ngo urabizi mudacumura yize mu mashuri meza mu Budage afite amashuri y'ikirenga nago umuryango we ngira ngo uri mu Faransa nago yakabaye uyu munsi yari mu mashyamba arara kuri rutara cyangwa se ufite uko babayeho ubuzima nibwo bahisemo nayindi shuba bafite kere kumenya ubwenge akavuga ati reka nahe mu Rwanda subire mu Rwanda nkuko abandi bose bagiye baza kandi baraje bose barakirwa bagenda amave bitu uyu munsi so bubatse n'igihugu bubatse n'igihugu baracyubatse nacyo kirabubaka n'icyo gihugu cyubaka nawe kirakubaka byanze bikunze rero hari icyo bakoresha ni ugushuka bari abana
bari abana bababwira bati tugiye gufata igihugu bavutse nyuma ya genocide ufite ikintu kibabaje kurusha ibindi ni bari abana bashukwa bari abana abanyarwanda ni victime bikorera amasafuriya bakajya navuga ati u Rwanda turarwinjiye yes bakajya gutera imirima kwiba mu mirima y'abakongomani bakajya kwiba inka z'abanyamurenge n'ibiki byose so ariko ikibazo kimeze rero victime ni bari abana badafite aho bahuriye nibyo base bakoze basi nabo ko nahandi bajya barabakoresha bakanababeshya bibi bakabica mu mutwe saba ari muri Kongo gusa nabo bandi bose basigaye barwaniye kuri Twitter ya FDL isigaye iyo barwana bararwanira ibyo base bakoze kandi mu byukuri kubera ibyo babashyizemo yes ibyo babyi babashyizemo so nokuva rero uyu munsi FDL nabwo nabana nabwo bazi cyo barwanira mu byukuri yageze ahangaha kareba ukuntu ibintu bimeze aravuga ati iyo nza kubimenya mbere banaritaye kare so ndakabanda aho ngaho ni ku banyarwanda bakomeza bashaka yuko babagume ruhande kugira ngo bumve ngo bafite ingabo bakababeshya bati mu Rwanda nta mahoro mu Rwanda umunyarwanda aricwa uko bibyiboneye tujye tubibona kuri Twitter babyandika gutyo muri ya ntambara aho zuvuga ikorera kuri Twitter aho bagaragaza bati he ubu nta muntu uhumeka mu gihe mu Rwanda nk'uyu munsi namenye uruwa hehe namenye bazira nanjye ntago muri buze kumenya ndinde ariko umuntu akajya aho ngaho gusaga bumvira ati umututsi niwe mwami umuhutu arapfuye umutwa w'ibyara nyine ibintu nk'ibyo nibyo baba mu nyine kugira ngo akomeze akakana kavutse gakure konka yo mashereka kazamuyoboke akomeze yumva afite abantu ariko bazi hari kurundi ruhande abari baturiye hafa aho ngaho byo kagabo yaramaze kuvuga bakomeza banumva yuko ari n'urwanda runababangamiye impamvu rubabangamiye no kuberwa bukangurambaga bakoraga bakababwira bati mu Rwanda nta mahoro mu Rwanda ibyo musoma barababeshya izi campaign ubu bukangurambaga bwakorwaga na FDL aho wenda ntago nkuko wenda mugerageza kubibona musesenguye ntago byaba bigeze ku musozo w'ikinyoma cya FDL bibi sinzi niba fa nako ndabizi neza ko bukurikira ibintu byinshi duhere nko kuri Twitter abavuga turababona buri munsi rwose ndagira ngo umbwire ndetse hari nabantu babashotora batese kanaka bite noneho kutavuga nyuma y'urupfu rwa mudacumura abantu bavugira FDL ninde uretse ino tangazo ry'ejo ryuri yabyiringiro ni bande barimo bavuga nuko telefone zabo zashizemo muriro nuko computer zabo zidafite internet kubera iki waba mukiriyo gute ukanirwa kuvuga ukurikije ukuntu abantu bavuga ni ikintu ubundi urwanira ikinyoma byanze bikunza ugeraho ukabura naho uhera bacecetse babuze icyo bavuga babuze aho bahera kuko arajya kuvuga ikintu amagambo yashize ivuga kubera ikintu ubundi barwanira ku kinyoma bavugira ku kinyoma nta hantu afite kongera guhera kuba rero iherezo ry'izira campaign wenda hazavuka ibindi buri ngenga bitekerezo ni ikintu kibi cyane ubona ukuri ukakwirengagiza ukuri kukakuganza ugahimba ikindi sinavuga ko bizashira bya bizahoraho ni nk'ingeso ipfanyirayo yapfuye ariko ubukana bwo bwari muri mudacumura yo yamaze gupfa urabona bafata Nsabimana uziko Nsabimana Kariste yajyaga yirwa avuga ngo turi Kigali agasinya amatangazo kandi ariyo ngiyo mu birwa bya hehe nazi bya Komore Nsabimana bamufata afatwa azi Kigali babandi bose urabizi ko bajyaga bavuga ko harya yari majoro ko majoro waba agiye kuba gufata igihugu ngo nyamara ntiyabayeho n'umuskote nanubwo ari uko mbyumva ngo nanubwo yigeze kwa kundi abana bakinishije imbunda yarayitinyaga so bamufata jyewe abantu bitwa ko bandikaga ko afande wabo agiye kuba ari imbere bo muratwishe kabisa ni nk'aho bo bacitse intege cyane ubona ko basuherewe yuko ibyabo byarangiye noneho uyu munsi rero kuba mudacumura bari bumvaga ko ari we mucunguzi wabo harya abamo FDL n'abacunguzi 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 kazi aha ibintu nk'ibyo ngibyo yari umucunguzi wabo ubundi ubu rero bacitse intege ku bwa Calixte nawe utari uriho noneho uriya wowe witwaga ko byibuze abayeho n'umusirikare yagiye nacyo kuvuga bafite niyo mpamvu bagomba guceceka kandi nanone abavugaga impamvu mubwira ko batazarekera ni business
niyo business barimo bakora nibyo bibatunze muri ibyo bihugu bahugiye bakoresha amakonferanse muri biriya bihugu barimo yo kuvuga agakicara ku mira microphone na kamera akavuga uburyo u Rwanda kandi yagera ku ruhande bamubaza atari ko se wowe atanone se muragira ngo mbeho muragira ngo mbeho uzi ko ayo magambo barayavuga saba shoferi se hari aho bari abandi ubwo bayo mushoferi ga nuwageza namahirwa ko bafite uburyo bwo gukora abandi bitwa dufaranga babahereza birwa mu tubari twahariya muri biriya bihugu bagiye gushaka connection so rero yahuye n'umunyarwanda akamubaza ariko bajya babitubwira akamubaza ati ariko se tuvugishije ukuri ntago ari ya facts ABCD aramubwira ngo ariko se wowe uragira ngo tubeho dute ngira ngo ibigibi rero icyo cyatunze ibindi buvuze binahuye no muri ryabazwa ngira ngo twabashije kugira amahirwe yo kubona ibazwa rya Calixte Nsabimana aho yavuze bamubaza kuri genocide kuki wayipfobyaga kandi uri numwe no mubarokotse genocide akavuga ati birashoboka ko nayipfobeje kuko iyo turi hariya unavuga n'ibintu utemera mu mutima wawe icyo kintu yarakivuze yavuze ijambo rikomeye cyane rero ngire ngo ntekereza yuko abanyarwanda bakwiriye kubohoka kuko u Rwanda rwarabohowe n'abari hariya nabo baboshywe bakabeshywa rimwe na rimwe nk'abana noneho bakiri n'abatoya bavutse nyuma ya genocide cyangwa se mu gihe cya genocide bari abana batoya nibibature bibohore kuri icyo kinyoma bazi abo bana ahubwo abo bana nibo bantu nimbara hari ikintu gikenewe kumvisha abana baziranira hamwe nabo babimenye kandi sibo ba mbere baba bumvisha ukuri bakajya bakayoboka umurongo muzima barahari benshi bagiye bamenya ukuri akavuga ati aratubeshya sasa akambwira rero twarababonye baraje baratangira campagne buriya mu mateka y'iyi mitwe yose na FDR ikomokaho za RDR za ARIR buriya umuyobozi ukomeye cyangwa se umusirikare ukomeye wabayemo ari mu bakomeye ariko nawe ngira ngo ukomeye cyane General Rwarakabije yes aza ntabwo muri kiriya gihe abantu babyumvaga ariko niyo nawe yasobanuraga impamvu ye kuza yaravuga ati nararebye mbona icyo turwanira nta gihari uwo n'umuyobozi n'umuntu wumva igisirikare n'umuntu wumva politike n'umuntu abamukurikiye ndetse n'indwanyi muri cyane ikomeye abamukurikiye n'abakurikije ibyo yavugaga nibo babonye ukuri yagize n'amahirwe we ntago aza amateka yazavuga ko yasanganywe ikiyiko ariko reka wenda arega menye ko yatashye muri kajugujugu yamukwiye Rusizi mugeza ikarumbe rwose rero kuba umuntu umwe mu bakomeye muri iyi mitwe yaravuze ijambo nk'iryo ngiryo abarikurikije bakaba barabaye abantu sinibaza n'urimo hariya ukivuga ibintu bagirayo amaradiyo hari abatemerewe kuyumva ntabwo ndagirayo ariko abavuye yuko bavuga hari abatemerewe kumva amaradiyo hari kuko ugiye kumva radiyo ukumva ibera mu Rwanda wararuce muri yashyamba ukaza ikibazo rero ntabwo bumva ntabwo babyemerewe bagufashe bumva radiyo barakurasa abo bana rero babishe mu mutwe kandi abana kubera yuko nibumva radio baraza kumva amakuru atandukanye nayo bahabwa wa mugani banasanga n'icyo barwaniraga kitari kinahari batahe reka wenda tukirimo kuvuga kuri aya makuru kuko byose bikeshwa amakuru ndatekereza yuko wenda no muri ziriya nkuru zagiye zandikwa bagaragaza uburyo iyi operation cyangwa se iki gikorwa cyo kujya kwica umuyobozi wa FDRR umutwe w'iterabwoba uko cyagenze byagendeye ku makuru yatanzwe amakuru ni ikintu gikomeye niyo mpamvu dukunda kuvuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru bayizi noneho reka turebe aba bayobozi ba FDRR bafashwe bari mu Rwanda nta n'urwara bariwe mu makuru bubwabo bitangira tubone na Calixte wari umuvugizi nawe undi mutwe w'iterabwoba muribuka ko hari n'ibikorwa bagiye bakora muri zino karitsiye zari zegereye Nyungwe biyitiriraga ko bakoze bariya ntabyo bashobora noneho turebe nyine ibyo byose ubwo ariko nk'uwo muntu wavugaga urumva yari umuvugizi ariko kuri YouTube ariko nawe biba ngombwa yuko arazanwa ndumva umukuru w'igihugu nawe yigeze kuvuga ati uzinjira ntazasohoka uvuga navugira iyo ariko niwinjira ntabwo uribuze gusohoka niko kuri
noneho turebe duhita tubijyanisha n'inama yabaye muri iki cyumweru ku wa mbere w'iki cyumweru igihugu cya Uganda cyanakunze no kuvugwaho gufata abanyarwanda kikabice urubozo hari na bamwe ibikomere by'iryo ica urubozo byagiye bigiraho ingaruka bikabaviramo urupfu hari nabandi uyu munsi ahora akubwira ati sinzi wabona nejo mpfuye kubera ubuzima bwanjye numva ndi gisenzegere habaye rero inama nyuma y'amasezerano yasinyiwe i Rwanda hakaba nanone hari nibyo bimenyetso byo hari ndabita ngo nibizibite ibizibite birahari iki kintu iyi nama mwayibonye mute na cyane ko ubwo impamvu mpereye kuri ayo makuru atangwa nuko mu byo Uganda yemeye ko abanyarwanda baba bafunze bafungiwe muri zanzu zitazwi bagiye kubashaka ngo abatafite amadosiye wenda sinzi niba bazayabashakira simbizi ariko bahakana ko badafasha imitwe irwanya leta y'u Rwanda kandi hari ibizibiti hari ibimenyetso biri hano mu Rwanda Calixte arahari baze yarahari abegara hari iki kintu mwakibonye gute aya masezerano rero wenda naravuga ku masezerano icyambere nuko basinye bemera kurekura abanyarwanda bafungiye mu safe houses yari muri yo muri Kampala nahano hose nzambara safe house zose zabo ziruzuye zuzuyemo abanyarwanda abanyarwanda rero bafungiye hariya icyambere nabwo ari umunyarwanda wese ufunze ufatwa Bugande ibyo birazwi ko ukorana n'imitwe yiterabwoba kandi ibizibito wa mugani wawe birahari baze yari hano abega ari hano Calixte ari hano nabandi abo ngabo nibo babyivugira one babazeyi bazeyi na bega bari abayobozi muri FDL bakomeye bafashwe na leta ya Congo bavuye i Bugande i Kampala kugirana inama na leta y'u Bugande n'umutwe w'iterabwoba wa RNC yakabimunyamwasa so ni imitwe y'iterabwoba ibiri umwe wakoze genocide undi ni umutwe w'inagondwa y'iterabwoba yicarana na leta y'u Bugande bakicara kuri tebe imwe bakajya inama ku byo bakorera abanyarwanda abanyarwanda rero bari mu Bugande bafatwa na leta ya hehe y'u Bugande ariko batungiye gatoki na RNC kuko RNC nabo ni abanyarwanda bavuye hano kubera ibyaha n'ubusambo n'ibiki byose n'ibindi byinshi cyangwa se ibyo bitandukanye babifitiye muri bo nkuko abandi bose bagiye babigira bakabinera hamwe bakica abantu bakakora ibiki byose nabariye bafite ibisa nk'ibyo ngibyo uyu munsi rero kuba bari i Bugande iyo winjiye umunyarwanda baba ufite umunyarwanda wiyahuye akajyayo baba ari hariya ku mipaka aho kuri bus stations baba hari mu magare y'i Bugande baba hari nibo bahita bamutungira amaresitora y'abanyarwanda nibo bazahara abanyarwanda basenyene nibo bazaba so ubwo rero icyo nashaka kuvuga nuko ibyo byo birazwi ko bari abanyarwanda bafunze hariya bafungishijwe na RNC ni FDL bakoranaga ufite no kuvuga ngo leta y'u Bugande na RNC bacitse kuba na mudacumura yapfuye bacitse n'ukuboko kw'iburyo kwacitse kuko nizo ngabo bari bafite ku masezerano rero giye ku giti cyanjye ari amasezerano nayashima ni meza mu mapuro nabwo ari mabi ni ibizibiti nyine bigaragaza yuko koko hari ikibazo ariko umuntu wayasinyeho yashyizeho umukono ari we perezida wa Uganda ari nawe ukorana n'izo nterahamwe agakorana n'imitwe y'iterabwoba zaki kugira ngo bahemukire u Rwanda uwo muntu mu mutima w'ikirimo uko mbitekereza ntabwo ndiya mu mitima sinya mu mitima y'abantu ariko icyo nekereza nuko ibyo gusinya amasezerano n'uwese ko yamaze kuyasinya yafunguye nde nyuma yaho yatanze umugabo ariko afungiye ibihumbi noneho narwo bakiri mu magana abazwi ni magana abafite amazina azwi ni magana ariko bakubwira ko imiryango yabashije guhuruza ariko afungiye abantu ni ibihumbi kandi babayeho nabi bakoredwe yicucwa rubozo so rero uwo muntu ari we Museveni ukorana n'izo nterahamwe agakorana na RNC bira byo gusinya kuki se yamaze gusinya iyo yubahiriza uyu uriya kutese yamwezaga gukora iki hano ni ukuvuga gye ntabwo nemera ko ari amasezerano
bazayubahiriza wenda bazajya batanga umugabo bohereze imfungwa zinga kuko amasezerano arimo ko bagomba kurekura abanyarwanda bafungiye hari ejo bohereje 32 mu bantu bihumbi bingahe bafunze nukuvuga rero uko mbibona jewe aya ngaya ni ugutanga umugabo kubera pressure ya Angola ya Congo ya za Kenya ya kandi barabona yuko Congo iriseriye kuri iki kibazo niba twavuze ngo umutekano nugaruke iyo mitwe irwanya Congo yo yafite intambwe ya mbere iranabyerekana bariya rero batanze umugabo bazajya barekuraho batanu bongere ariko bazajya barekura batanu bafate 50 bafunge 50 uko mbibona jewe reka wenda turebe mu masezerano ubwayo nyirizina harimo ayuko kiriya gihugu gikwiriye guhagarika ibikorwa bishobora guteza umutekano muke ndetse bikanasobanuka yuko nyine bakwiriye kurekeraho gutera inkunga imitwe iteza umutekano muke mu kindi gihugu that's RNC RNC iyo ni na FDLR kubera yuko nyine izo nama ziba ziri joint cyangwa se ziba ni mu bufatanye noneho bageze I Kigali mwikurikiranwa cyangwa se mukureba ishyirwa mu bikorwa iki kintu ndumva president wa republika akunda kukigaruka avuga ati ariko izo nyigo mukora izo nama zidashira mwakoze igikorwa bari kuri abantu amasezerano arasinywe none hagiye nyine habaye inama yo kureba uburyo inyigo yishyirwa mu bikorwa noneho muri iyo nama y'inyigo yishyirwa mu bikorwa ariko urumva ukuntu ni ikintu kirekire cyane muri iyo nama bagaragaje yuko twebwe ariko ntago dufasha RNC hanyuma se bivuze ikibazo buriya wenda inama yabayeyo yagombaga kuba kubera ko niba umukono warashyizweho n'abakuru b'ibihugu ntabwo perezida wa repubulika ariwe uzakomeza gukora iyo follow up afite izindi nzego zishinzwe niyo mpamvu hari harimo ministeri zigera muri eshatu ku mpande zombi harimo ubuyobozi bw'ingabo ndetse n'ubuyobozi bushinzwe abinjira n'abasohoka iyi nama yagombaga kuba ndetse yanafatiwemo ingingo kugira ngo abo ingingo zigera kuri zirindwi zirimo ibyo byose mwarimo murimo muvuga ese ntiyatinze bwo gutinda dukurikije uburyo ikibazo kimeze n'aba banyarwanda barimo gukorerwa icarubozo uribuka yuko baravuga yuko banabatera n'inshinge y'ikintu batazi reka gutinda ko n'ubundi bitinzwa kubera ubushake ikibazo kimwe kirazwe niyo uvuga ngo ni amasezerano hagati y'ibihugu byombi urebye ibirego byose biregwa Uganda n'ibimenyetso byose bihari ikintu Uganda ngira ngo irego u Rwanda kugeza ubu ni umupaka kandi by'umupaka nabyo byasobanuye inshuro nyinshi so ukumva rero nta nubwo ari ibintu bisabwa ibihugu byombi wenda n'abantu bakunda kubivuga ariko yemba numva iyo mvugo itananyuze u Rwanda rurasabwa iki ko ubwo ibintu byose bisabwa Uganda kuba rero iyi nama yarabaye byo ni nziza ndetse hari n'indi iteganyijwe ko u Rwanda rurasabwa gusa gufungura umupaka kandi ntabwo u Rwanda mu mirimo inoze ubwo nyine niba umuhanda urimo kubakwa n'ubundi umupaka ntufunze icyakozwe ni ukuvugurura imirimo hakerekwa imodoka zimwe aho kunyura hatari aho zanyuraga uko si ugufunga niba geti ya ruguru ifunze hano kuri RBA bakakwereka ko twese dukoresha geti yo hepfo si impamya ko wavuga ngo imiryango ya RBA irafunze ahubwo hari inzira imwe yasabwe gukoreshwa ariko se waba ufunga kuwa cyane kuhari bakagitumba cyangwa se yindi ufunga abantu icyo nashaka paka bagatuna bisobanuye nawe kugenda ugafunga abantu icyo nashaka kuvuga nuko ibintu byose muri zirangingo ndwi 99% birasabwa Uganda kandi niyo mpamvu jyewe burandi gushima kuba mu bahuza abitwa bahuza harimo Congo Congo izi umuzi w'iki kibazo kandi na ku nyungu za Congo ifite inyungu mu gukemura ibibazo none se niba iyo RNC itagira ingabo yifashisha ingabo za FDLR ziri muri Congo urumva Congo itari mu kibazo niyo mpamvu rero kuba Congo irimo ikora n'ibindi byose nta nubwo iyi ngingo ya mbere inavanze ni ya kabiri rwose FDLR irakoreshwa nka nk'izina kuri RNC nayo iraho nayo nyine utamenya ngo ishingiye he cyangwa siba hehe FD na RNC byose ni bimwe ahubwo bazashaka izina rimwe nubwo bose nabahari ari baringa bazashaka izina rimwe bari barakoze ngira ngo kitwa P5 bahuza ibyo byose ariko ni inyungu kuri ibi biganiro
mu minsi 30 u Rwanda nirubona dutanze igisubizo na kimwe bizabigaragaza ko nubundi byari bipapuro nkuko akabo yavugaga ingingo ni zirindwi kubahirizwa ni ibintu byoroshye dufite abantu 209 dufite amazina n'imyirondoro mubaduhe nyamara hajya gutangwa hagatangwa ahubwo nabo batari barigeze bamenyekana bihita bigaragaza ko hari nabandi ahubwo benshi nibyo kagabo yavugiraga yuko bari mu bihumbi ese kuba Uganda izi neza yuko nkabazeye nabega na Kariste bari hano nabandi saha ni saha bashobora gufatwa iki kintu kirabaho umutekano Uganda kubgayo ni nk'ijuru kukugwaho buriya leta y'Uganda ijuru ryayiguyeho ugihe baze yafatwaga kandi agafatwa na Congo aturutse Uganda mu nama ya RNC na leta y'Uganda aho ngaho byabarangiriyeho na urabyumva kandi ku muntu witaga wabeshyaga ngo nta kibazo gihari urabyibuka ko 2018 mu kwa kabiri ngira ngo sibwo habaye inama Entebbe ya perezida wacu ajya guhura na perezida Museveni kumwereka ibibazo basa nk'aba bikemuye aramubeshya ngo nta bibazo birakemutse uriya ufite niko akora we umunsi avayo hafashwa abanyarwanda n'abari bafashwe imbere ufite ni nko kumubeshya tigenda ariko ikiza gihari nuko abeshya muzi aramuzi neza cyane baraziranye aramubeshya ariko ndababiribona ko namubeshya ngira ngo ndiko mbitekereza so uwo munsi amubeshya rero yaragarutse afata abandi arafunga ni ukuvuga rero n'ibi ngibi ijuru ryamuguyeho abonye bazeyi ababega ba Kariste noneho mudacumura aragiye ni ibibazo buriya yahangayitse cyane birasa nk'aho agiye kugenza make uko mbitekereza aya masezerano ashobora kwibahiriza mu bundi buryo ashobora kuza kubona ko nibuka ko igihe hicwa mudashire harya hari abasirikare bafashwe bugwate banazanwa kuvurwa nabo ni ukuvuga ngo ni bimwe mu bizibiti bihari so babaze baraje bavuga byose imikoranire ya Uganda na RNC na FDL n'imigabo n'imigambi bafite kandi imagine igihugu gifite ibibazo nka biriya bakajya gufata indi time yo gutekereza kugira nabi ikindi kandi ibibazo bafite ni byinshi kurusha iby'abandi bose you see so aho ngaho rero asa nkaho atangiye kubona ko ariko nanone buriya nuko bitavugwa tubirenzaho gukorana nayo urabona mu byukuri niwe perezida wanzwe muri Afrika ubu ngubu perezida Museveni n'abaturage be niyo bias yo kumva ko yanzwe kandi u Rwanda rumeze neza so uko mbibona jewe kubibona ni turufu ryo kugira ngo ajishe abagande binago bizahagara simbizi nacyo ateze gukora na nizo nera hamwe afasha niyo RNC nacyo bazakora mu byukuri ahubwo we ni turufu byo kugira ngo yereke abagande ko afite umwanzi arimo arwana nawe so bimufashe kumva ko ubuzima akomeze abeshya abagande buhoro rero ikibazo kiriya cyahariye kuvuga ngo bameze bate ni ibibazo barimo bashobora kubahiriza amasezerano bat niyo babikora bashobora kuyakora mu bundi buryo batabigaragaje ko bayubahirije kuko nago bashaka nanone kwiteranya na babandi ya mashumi yabo ari RNC na FDL aha ngire ngo ibyo byose birumvikana ariko nabashaka no gukomeza no gukurikirana aya makuru menshi anatambuka no kuri Twitter n'ibimenyetso biba bihari abarekuwe bakazanwa uribuka ko bigitangira bavugaga ko barazaga bakabata ku mupaka badafite n'ibyangombwa ibyo ari byo byose no kuvuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru ukwiriye gukurikira amakuru gusa ariko hari ingingo isaba abantu bakoresha social media mu bihugu byombi kugabanya propaganda birumvikana ugendera kubimenyera ntupfe gusa kuvuga ugira ngo ushyushye umutwe w'abantu ahubwo ugendere kubimenyetso abafashwe byibuze ubonereho gusaba abandi ugendere kumenyetso atari ukuvuga gusa uti noneho ndapfuye nanjye bamfasha kandi batagufasha wiyicariye wende Kigali ikintu nyine nk'icyo kugira ngo cyifuzwa nuko yubahirizwa
yego yubahirizwa kuko ingingo ukuntu zanditse zirasobanutse cyane bazanditse n'abahanga cyifuzwa nuko amasezerano yubahirizwa ubuzima bugakomeza abanyarwanda hagati abaturage hagati y'u Rwanda na Uganda na bavandimwe ni inshuti n'abantu ari abagande barababaye mu byukuri cyane abagande abaturage ba Uganda barababaye kuba bumva ko ibyo leta bikorera abanyarwanda kandi na mu Uganda uhura n'icyo bivuze ko umwana umwibereye mu birori by'umwana wabatijwe ukajya kubona ukabona umuntu watumiye wamutumiye kugira ngo aze mu mubatizo w'umwana wawe baramufasha baramujyanye ngo buryo yararimo kubaneka cyifuzwa rero ntabwo ari propaganda cyifuzwa nuko bitungana nubwo bigoye ariko maybe kubera ko bigende imbaraga zashize baraza kwemera bikemuke murakoze cyane ngire ngo wenda twajya ku indi ngingo tugana no ku musozo w'ikiganiro cyacu ubwo ni ukureba gusa ngo ni iki cyakorwa naho ibingibi byo nyine ibimenyetso byo birahari abafashwe barahari amasezerano arahari igisigaye no kureba arubahirizwa mu gihe kingana iki wenda nyuma dushobora no kuzaganira turebe ngo ese bano bahohotewe bakorewe iyicarubozo ese bazahabwa ubundi butabera nyuma y'ahano ibyo wenda tuzagira igihe cyo kubiganiraho ariko reka turebe mu mutekano wo mu muhanda dukunze kugaruka ku ngingo y'umutekano buri wa mbere ariko mu byo twaganiriyeho muri gahunda ya gera y'amahoro yatangijwe hari uburyo bwo guhongerewe ibihano ko batwara abasinzi icyo gihe ubwo babitubwiraga ko ibihano byongerewe hari hafashwe abantu 120 ejo bundi twongera kuganira kuri iyi ngingo na nyuma yuko n'umukuru w'igihugu yari yanabigarutseho cyane avuga ati kabone nubwo yaba ari ubuzima bw'umuntu umwe bubuze bitewe n'uburangare nubwo nabwo ntago byari bikwiriye kuko yaravuze ati birashoboka ko impanuka ni impanuka ariko yayindi wicaye watekereje ngiye mu kabari ngiye kumfite ikinyabiziga ndajya mu muhanda kubera iki ushobora kwica umuntu iki kintu kagabo murabona hakorwa iki hakongera kuko ibihano umubare wariyongereye ahubwo vuze 20 nabonye umuvugizi wa polisi yaravuze 140 muri weekend mbere byari 120 ejo bundi 144 muri weekend bakomerezeho bongeremo imbaraga aho byo bakoze bakube nka gatatu ibihano ibihano babyongere no kuno bakaze bashyiremo n'ingufu zo kudufata kuko ndeka kwikuramo kuko twese tugira tureba ni ikibazo kireba buri munyarwanda wese ku bwanjye rero imbaraga bazongeremo rwose ni byiza uraba wasohokanye n'umuryango wasohokanye n'inshuti mu birori bitandukanye waba usohoka umusinzi akakugonga ugasanga umuryango cyangwa abantu basize ubuzima aho ngaho uraba uri mu muhanda wigendera ibyo ni ibibazo hariho wa musore uri wasinze saa 5 za kumanywa ni ibintu fete twari tumaze ejo hari umuntu twabiganiriyeho arambwira tuzi ko u Rwanda none muri Kigali twari tumaze kugera kuri urabizi ko mu Burundi nibo bayikundira ikere twari tumaze kugera kuri etape y'Abarundi y'u Burundi sore kwenda kukompara kubatangaho urugero gutyo ni uko bizwi ko bikundira icyo kunywa ariko natwe byasaga nk'aho bimaze kuba too much byakabije bimaze kurenga urugero kabisa ku munsi w'ejo bundi ndumva ari kuwa gatatu ndimo kuza ku kazi nka saa moya n'igice hariya ku gisimenti urabona hari ahantu gutya hajya kuba nko mu gikari haba utubari nka 17 cyangwa biriya zone nimba bayita ngo iki sinzi wenda rwasanga kuko ntabwo byumvikana niba batarahaha izina ryihariye hafite izina bahitira Vegas Constant arakoze cyane aramfashije hari saa moya n'igice za mu gitondo hari akabari gafite ukuntu gasa naho kubatse nka hejuru ukuntu ntago nibuka izina ryako ariko urebye ni nka kari haruguru yako gatoya urabona hari umugunguzi ariko imodoka yaragiye niba yaragurutse niyo byaragenze gute ihagarara yari izamukira icyo yinjiramo mu kabari nyine njya no kubitwitinga nahishe plaque ariko yari yo mu gihugu cy'abaturanyi ukibaza ese hari abantu bavugaga bati nk'ahantu hahuriye utubari twinshi polisi igenda ihahagarare ibi bintu murabona bikwiriye birashoboka se cyangwa n'ubundi abantu bakwiriye kugira umutima nama ubundi
ikintu abantu bumve ikintu kinari ikibazo igihugu nk'u Rwanda igihugu gikunze kuza ku ntonde z'ibihugu muri Afurika zifite isuku ifite umutekano ubukungu bwihuta imiyoborere kireshya abashoramari u Rwanda ruhora mu bihugu bine cyangwa bibiri bitambere muri Afurika bitatu muri rankings zose ariko muri Afurika hari inama yambabaje fasi inama yambabaje byayivugiwemo nibyo byambabaje yabereye hano ngira ngo mwakushize ihuza za polisi z'ibihugu bitandukanye berekana statistique y'abantu bapfa mu mpanuka zo mu muhanda ndetse inyishi zituruka ku businzi Rwanda rwari mu bihugu bya mbere muri Afurika kandi ahantu hapfa abantu benshi urukumvira ranking manuka zo mu muhanda kandi polisi yacu iri mu bihugu bya mbere muri Afurika abaturage bishimira polisi y'igihugu ukabona noneho abanza Botswana ngira ngo agakurikira Rwanda wari ibyo bintu bibiri iyo ureba igihugu ukahutuza ibintu bibiri n'agahinda umva ikintu giturumbutsemo hari kikaza kwangiza isura y'igihugu uretse no kwangiza tureke isura y'igihugu abantu bapfa ngira ngo umwaka ushize hapfuye abantu 600 na barenga baguye mu mpanuka zo mu muhanda kugeza ubu guhera mu kwa mbere kugera muri kwa cyenda hamaze gupfa abantu 400 ikibazo ubwo ni ubuzima bari 600 mu mwaka wose turacyari mu kwa cyenda amezi yo mu mpera z'umwaka ashobora kuba 400 ntabwo ibyo bintu igihugu nk'u Rwanda gikwiye kubirebera niyo mpamvu ubona hafashwe nubwo abantu barimo binuba ku bintu birakabije ngo bihano ahubwo ni biki byiyongere kubera ko abantu ngira ngo hari ugeze kuvuga ngo abanyarwanda bamaze gusinda amahoro n'umudendezo arumva ko agomba kunywa akagera mu gitondo ntawo kuko amanywa nijoro utubari turakora abantu barakora babona amafaranga barakize kera abantu banywaga muri weekend gusa voilà kubera ko n'ikibazo cy'umufuka rega ntabwo wanywa ntacyo winjije impamvu barabanywa nuko bafite n'icyo binjiza uri mu gihugu ukora ukinjiza amafaranga uteye imbere ufite umutekano icyo ugiye kwitura igihugu ni ukunga sinda ugafata imodoka ukagonga abantu sinda nawe uri buguhohotere nunasinda ntawe uri buguhohotere uragonga abantu uragonga ipoto y'amatara ibyo bintu byose kuba wenda warubwajije kuba polisi yajya nabyo ngira ngo izabikora ifite muri gahunda yo kujyana hariya muri za zone nyine z'utubari hariya Las Vegas ariko abantu bumve ko ibintu bagomba kubicikaho kuko nutabicikaho ngira ngo na fines n'ibihano ubwabyo biri kwivugira abantu ari umuntu wahoze utebya ngo buri kigo cyose cyane cya sosiyete hano mu Rwanda muri weekend yari ifite umukozi ufunze uramenyera niba muri arabiye hari utara nubura ku kazi iminsi itanu kuko basigaye bafunga hagati y'itatu n'itanu abantu rero nibareke bamenye igihe cyo kunywera turimo gusoza polisi icyo nayisaba niyite byo kuvuga ngo ibihano abasakuje ngo ibihano ni byinshi giye kubwange bongere ibihano nimba ari ugufunga bafunge ikibazo kugeza gikemutse nimba amande bayongere kugeza ikibazo kemutse kuko wa mugandi tumaze gusinda amahoro umutekano byadusindishije niyo mpamvu ahubwo tuburire uyu munsi ni kuwa gatanu weekend iratangiye munsi barabanyaboneka buri umwe nagira umuhigo w'uko iyi weekend imibare izagabanuka murakoze cyane ndabashimiye nshimiye cyane Kagabo nk'umusesenguzi Kagabo Jacques wakoze cyane twizeye ko n'ubutaha tuzagutumira ukazinduka ari mu rugo urakoze cyane Bazire ndagushimiye cyane ariko by'umwihariko reka tunashimire na polisi nubwo wenda turimo kuvuga ibi ariko ubu bukangurambaga bwashyizweho na polisi ndetse n'ibi bihano nabyo byongerewe by'umwihariko ishami ryo mu muhanda turabashimira cyane ko bari barimo kumbwira mu gutwi ngo imodoka zitwara mu ijoro cyane ngo zaragabanutse cyane bigaragara ngo abatwaraga bari abasinzi cyangwa se babaga banyoye none ubu ngubu batangiye kugabana gusa ikindi nanone tunashimira urubyiruko rw'u Rwanda batangiye gutekereza kure bakareba kure batangiye gushyiraho ibigo bitanga iyo serivisi yo gutwara abantu ku buryo ugera mu rugo amahoro kandi batwaye imodoka yawe ntuyibure turabashimiye ikiganiro Waramutse Rwanda tukigeze ku musozo wacyo w'iki cyumweru ubwo ikiganiro Waramutse Rwanda naho kuwa mbere dushimire cyane mwakomeje kubana natwe mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda zose televiziyo Rwanda bategure mwari kumwe nanjye Ingabire Jean de Bibio na Bazire ndetse na Jacques Kagabo.